uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twabamupine yatangiye gupfunuka none se mama uri wazamaye koko ndaguhikiye uzame basi basi uzame se basi ujya bakoresha se bitewe na korona basi ubu basi bakora uko rega amatayo we la Mumu chano we. Yo mama we. Mama we. Je baba kweje nje busa tamari. Welcome. Yes. None se sha. None ngo dupanze. Rero nakubonye numva ndagukunze pe. Wo mu ubona umuntu rimwe guseke tumukunda. Yeah. Biraba bibariko. Urukundo ku nshuro ya mbere abantu bahuye birabaho cyane. Wenda hanga mu Rwanda wanyu ntago bikunze kuba ariko twebwe hanze turazi ko bibaho neza cyane aho nyumvira ikikubabaje oya nyine ngiye mbabajwe nuko yabuze kandi nguvuze ubabajwe yuko yagiye ataguhaye ngeze none se n'iki ariko oya yari kuma amafaranga yuko njyana ruhiti ku kazi nta kindi niyo amafaranga y'iki se nari nyobe byo mwavuganye ese twavuganye iki ndabizi Ubuse yarabuze burundu yarabuze yego ubwo tugenda umfashe no kumuhiga yabuze atamaye ndemera njye kumuhiga tugende rwose amakuru yawe se meza mugenzi wawe se ko mbona isa yigenda kandi mwari muje konsura bigenza bita buriya baramuhamagaye agiye mu kazi se cyangwa yitabye abandi bagabo yaragiye mu kazi gatoya ubundi se akora kaki kazi arasuka nyine arasuka okay nimba suka nako nyine nari nje kubagurira akantu katubaze umucuruzi nyine turi akaguha tunarebe uyu mwere n'ubundi twigendere halo yo umusaza umeze mute se umwiki se kayenesi kaba karimo Kahenesi ni kumwa? Mwa kahenesi? Brother, henesi gura ngayi? Rongu yinu gina vita. Wewe, mba brother. None se, icupa ry'amazi uri kurisha ngayi? Magana atandatu yonyine. Ufite irya magana atandatu? Wewe n'ubundi w'igikara ntabwo uri umuzungu. Wa, baguha amazi tugende. Wo mwa henesi mwana. Urarebye ubona njyewe nkwiye kunywa amazi. Uko nasomugira. None se wowe bimarayika, uri nyamweru se? Fata amazi tugende wana, byose si ibyo kunywa. Bagushyira miswa so ufite isukari ya desa bagushyira miswa isa bibe nyuma none se nabura byose nyine ati umusaza agenda aza no kukwishyura ntugire ikibazo sunzi simara cyano ndashyira kuri kode ntarebe mana tugenze ariko ubundi wewe ubundi ikibazo ufite ni iki reba kujya muri botike baguhe henesi henesi ya 75 Reba 75 siko naki reba amazi reba hantu isi yageza nayo ubuse nimba twari kuyasangira sinari kugera mu rugo nkayanywa none reba wowe nayo nagushoye mu ntango nzayagarura ariko nuko babona mugenda amazi ya 600 amazi aya kutangiye kuyamera sinayaguze n'ubundi yansubize ninjye wayaguze wano ubundi sibyo nibiki kandi n'ubundi nibyo nagushoye byose ngomba kubigaruza bigaruza se nari twari dusanzwe tuziranye ntabwo twari dusanzwe tuziranye none se twari tuze ubu ngubu niyo wica gasaro ubwa mbere nagwaye ibihumbi ijana none n'ubu wari ugiye kunkuramira siko wari kunywa na 500 yo reka reka n'amazi ninjye wayaguze ndayajyanye kandi muzasara halo mani bimeze bite se ni sawa business biragenda cyabakirangiye nsigaye mfite basigaye bateye ubwo bano hari umuti kuhavuye ni ukuvuga ngo ibintu akoreye umukobwa nahise nifata ku myanya ndangakumirwa ngo bari baje kugura henese ariko nibaza umukobwa wa kahenesi muri botike mani mwe mutereta mwarahagurukiwe kabisa uzi ukuntu bigenze se
Nimi. Kui. Amakros. Shama makuru ni meza. Barumeze bon. Cyataje. Cyaraciye iminsi. Cyane ahubwo se wameze gute? Cyane. Meze neza gake. Aha nsabonye. Sha. Aha ni ko byataje. Ndabona ari heza. Okay. Hotel nziza. Ya ndabona nta kintu hatwaye. Barazanye nyine tungo yashakaga yenesi muri botika yo kumutipe nawe shaye avuye hano yikopesheje ngaranyishyu sinzi nimba biri bukunde nyine tu gusa mbonye ari danje mani mwe mutereta nubwo nanjye mba mbirimo ariko biragoranye kubwa henesi ya 75 muri botike none nta nabanza kureba ha yakasha namabwe nazavamo mutuze gusa mwebwe muzabibona mani ubikora mbabwira Sawa ntari rimani ndi mu kazi reka mbe nkuretse turaza gusubira mu masaha nimugoroba kuko ubu nyine biba bikaze mu kazi abari hatari tu sawa ubonye akanya wanjye aho turi kumwe neza abantu bahaganirira none ahubwo birakwiye birakwiye njye wakuze nyese uzamembike nzagwembike Nacyo kirakwiye ariko tukigira ibanga. Oya, oya, ugiye ahantu ushaka kunyira. Oya, ni ibanga. Ibanga rimeze rite? Oya, uzakibona. Nta by'amabanga abantu. Igihishwe kirabura. Oya, njye cyanjye ntabwo kizabura. Kizabura amashu? Ryari se? Ryari se tuzongera kubonana ubwo ryari? Wenda nzagutungura. Uguze ibintu wa mugabo yaguriye nta kumira nawubivuga yagukoreye bityo uzi cyagiye witaba telefone ukagenda yarambwiye ati tugenda nanjye ndagenda urabizi ni kumira kaenyese ndagenda arambaza se ushaka iki tubabwira ibintu yaguriye yahise angurira icupa ry'amazi ya 600 uraseka nonese ko nzi yuko uriya muntu iyo mucyo ntabwo ajya yigira agira amafaranga kandi iyo abonye abakobwa akabaha keya yose byagenze ute kandi nayo yarayikopesheje guki nayo yarayikopesheje nayo yishyuye yewe ntabwo narimbizi cyangwa yarahombye sinzuke ko mbere se nari muzi ko akora ibintu bya hatari akagira amafaranga byagenze kubeshyaga karibaga neza neza nimusanzwe kugusura ni ibintu biri ngombwa ku bantu bakundana ya uno munsi nawe nizere ko ari njye nawe ari njye nawe gute niba nagushakaga bya hatari manira nishimwe kuko nawe uba nanakubonye se reba igihe tumaranye nta n'utunwa ndafata nta kintu ubu nta n'ikintu na kimwe uramarira ibyo ntabwo byaba nturagera iwacu nturabasura ababyeyi nta kintu wazi ngo none ngo iki iwanyu nzaza ariko banze ukora icy'ibanze nanjye manze numve yuko nyine umeze neza wese ubwo urabona n'iki n'iki urabona kuko nazi iwanyu naramenya n'uko umeze n'uko utera mbwane nyuma ibyo ntabwo byaba ikibazo niyo nanagutera inda nangira ngiye mfite amafaranga aya yonyine yagutunga kandi n'uwo mwana akamukuza ntugire ikibazo iminsi ingana nose si nkora ntuzi ko ngiye ndi umwenjeniyeri nkurikira gakimwe miliyoni ikahita yibara ndabyumvira umwenjeniyeri ubwo niba uno munsi ufite akazi ejo kakabura ase wakihangana ntabwo bibaho shiri ntabwo tubi ntabwo byabaho ikibazo ntabwo mubabaza shiri oya tuza ibyo tubyihorere wajya ureka kumvora ntabwo wemera ko mukunda se ibyo ndabyemera ariko ibyo bindi nabyumva icyo ntikidashoboka ngaruka mu kwa 12 ariko nsezeranya yuko uwo mwana zamurinda neza utazigira umukuramo nta kibazo bro rwose uzambabarire nzemera nze tuhasoringe tumurere sibyo ariko ntuzamukuremo kabisa nawe uzasigara mu hose sibyo nta kibazo reka mbe nkwekeze basi nanjye nzi iwanyu bamenye ubundi ibindi bisanzanyuma sha ntabwo nazi iwanyu utaranga de umva njyewe bitewe n'amafaranga mfite njye iwanyu ndabizi ko ababyeyi batabanyemera
kandi abize ababyeyi bikije bakunda abasore bafite amafaranga. Abwirwa n'ikipe kwacu bakwemera cyangwa kandi ko bakunda amafaranga. None se reka nkubaze, urabona ndi umusozi usuzuguritse ku buryo nazi iwanyu ngo banyemere? Ntabwo usuzuguritse, ariko hari igihe ibyo uri gukeka atari ibyo bakuye. Reka ari ubwa mbere waba ubikoze. Uri isugi se? Uzi cyo shaka nafata icyabonye twahuye turi babiri none twabanye let me love you baby let me love you.